Ni umukino mwiza wa gishuti, ikindi kandi ni njyewe ukora porogaramu y'amakipe tuzajya duhura nayo muri iyi minsi. Ni njyewe uhitamo iyo mikino ya gishuti dukina, kuko nk'ikipe twakinnye nayo ni ikipe ibangutse kandi nakoresha n'imbaraga nyinshi. Ni ikipe nziza rwose, ndishimye kuko ibingibi biduha amahitamo yo gukinisha abakinnyi benshi, bigatuma tumenya uko bakina. Kuko nka sisteme ya mbere twakoresheje bane batatu batatu, noneho nyuma tuza gukina bane bane babiri. Ibyo ngibyo bituma tugenda tureba opsiyo ishobora kutubera nziza mu mukino, kandi nanjye bikanamfasha kumenya imikinire ya buri mukinnyi. Kuko njye maze inaha igihe gitoya, maze ukwezi kurengaho n'iminsi mikeya. Ibyo rero njye biri kumfasha kugenda amenya abakinnyi, kuko naje ntaramenya abakinnyi ngo bakina bate. Ariko iyi mikino tugenda dukina iratuma mbasha kubamenya, kuko njye ndimo ndategura abakinnyi bakiri abajene, harimo abafite imyaka 23, 24. Akazi kanjye ni ugutegura abo bakinnyi bakiri batoya, mbategurira ahazaza. Ndimo ndagenda nzamura urwego rwa buri mukinnyi, kuko niba mubizi neza, haba mu Burayi haba muri Amerika, Imana niyo yatanze impano yo gukina umupira. Iyo umutoza rero atazi impano ya buri mukinnyi ngo afate ya mpano ayizamure ayigaragaze, nta kintu y'amana ishobora kumarira umukinnyi. Ibyo rero ndi kubikora mbategurira ama exercices atandukanye, mbategurira n'amamatche kugira ngo ndebe imikinire yabo kandi nanazamure rwa rwego rwabo. Buri mukino turi gukina wa gishuti usanga turi gutsinda nk'ibitego bitatu, bine, icumi se. Ibyo rero biratera morale mu bakinnyi, birabaha courage, biratuma biyumvamo icyizere. Kuko ntago ibyo bitego turi kubisitaraho, ntago ari ibitego turi gutsinda gutyo gusa. Twebwe icyo turi gukora, turi kubaka ibyo bitego. Ni ukuvuga ngo twubaka umukino, tukubaka uko igitego kiribuze kubaho. Ntago ari ibintu turi kugwaho. Ikindi turi kubaka ni ubunyamwuga bw'umukinnyi. Hari abandi bakinnyi barimo babona experience nziza bari mu ikipe y'igihugu, abo nabo turabategereje. Ariko nabo bagomba gusanga bagenzi babo hano nabo hari urwego bagezeho, kuko njyewe ndimo ndareba cyane abakinnyi bakiri abajene. Nubwo buryo njye nshaka kubaka mu ikipe.